Twibera mu munyenga w'ibyishimo hamwe na El Clasico, ahamenyerewe nko kwa West Rubavu ku mazi. Buri wikendi niwo wasanga abavuye hirya no hino mu gihugu, by'umwihariko Abanyakigali, bazanywe na Tamirifi Munyarwanda. Urasanga inkoko ibyibushye n'ibindi byinshi bitandukanye utasanga ahandi. Ntabwo ari ibyo gusa, kuko tunagufitiye ubwato bwiza cyane bwitwa Zodiac, aho ushobora gutwara umukunzi wawe cyangwa se umuryango wawe. Tugufitiye isamake nziza cyane, aho wihitiramo iyo tukurobera. Bagiye, mureke kwitapagura ibintu byinshi. Ariko icara hano, icara igihe twagutega, icara. Umva, mureke. Ariko abandi bantu bajya gukontora bakarya bakananywa, buriya mubitsi ari he? Sha, uriya mubitsi rero njye ntabwo njya mwizera, ndamukemanga. Nanjye niko mbibona, uriya mubitsi sinzi ahubwo se ubundi ari Sha, sinzi nta aho telefone wasanga yagiye telefone kuyanywera. Sinzi, ntabwo telefone ndicamo. Si buriya twamenya ibyo bimeze bite? Wasanga yagiye kuyanywera. Ubundi twemeje isaha ya saa 1 cyangwa saa 2, none dore saa 4 zirageze, ubwo birarangira ryari? Sha, sinzi uko biri bugende, ariko buri wese turamucamo. Kumva nshaka no kunyera. Icazwaho ushaka kuba nka Nzigisa. Sinagusiga ibyo byawe na Nziga. Igenda ndabona ndambiwe. Ubundi gutumbuze uburenganzira bwo kujya kwinera. Mu burenganzira bw'abantu harimo no kunya, nguko uburenganzira bw'abana harimo gukina. Ubundi urambaza ikindi ki? Niba ushaka nawe uzajye kunya hawe. Hano yanjye ubuse ko mbona saa 6 zigeze bavuga. Makuru. Umeze ute? Nari nzi ngo ninjye wakerewe. Ese Njye nawe ko wakerewe? Oya, ariko nyine nari ariko uyu munsi nizeye ko turi bujye turi kumwe cyane kabisa. Nanjye bigomba kubaho, bigomba Twigendera kubaho, ahubwo. tugende. Ewana. Bebe, igihe muziye kweli. Siko ndi kubona ababundi. Nta kundi. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Akora mu marakayi tu. Namwe muraje ngo muje. Mugejeje he se? None si ko mwikiye mwenyine, mubitsi ari hehe? Ari aho mwari muri. Twebwe se twari turi kumwe nawe? Aho mwari muri ni hari. Twari turi mu rugo. Ubu turi saa 4, twapanze gahunda ya saa 2. None se saa 2 twavuze ko turi bujye kurebana? Umubitsi Buri muntu ni yagombaga kwizana. Umubitsi ni wakabaye wageze aha ngaha kare. Akazana n'ayo mafaranga umuntu agakora ari Arakenewe. kwinywera. None se ubu kumuramo umubitsi basi? Ndetse nyine ari. Kubaza bitirakumenya tubasanze aha ngaha. Amadolari na Nzigi bafite aho batandukaniye. Ndonda umubitsi, umubitsi ni Nzigi. Ahubwo Nzigi ntarebi yagiye kuyanywera, turamutegereza niba uyu munsi, ewani twiyicarire. Yicarire, n'ubundi ubwo araza niba ari uwo kuza. Mwicare nyine. None se twe twahereye saa 2 dutegereje. Mwarangije se? Ese agatipe ko gafite ishihara? Agatipe ni nyoko. Ushaka ewana nungare mu bwonko. Umva, kubi ntabwo ari njye ubika ku buryo Amafaranga yanjye ukwita ku narayakotije, ngenda yabona kwanza, urukumva? Utekereza ko ngenda nakoteje se? No si rizone njye kundi kone wayaze. Eh, ngura ubwanwa imbere buri nk'imizi y'ibitunguru. Ariko se nkamwe muri gupfi mwategereza umubitsi akabanza yaza mukabona guterana amagambo? Wamumbarije se akareka akanguraho umunwa. Wowe si uri kwisigaye? Ndi kwisigaye si bya bindi mbirimo. Murekere aho, icy'ingenzi ni uko buri Ubuntu bugufi wabwira amati. Ngoraho mateko se kuba mugufi Ariko se ubundi muri kurwana mupfiki? Icy'ingenzi ni uko buri umwe ari buve hano abonye aye. Mutegereze Nzigaze aduhe amafaranga yacu cyangwa tujye kumushaka niba aricyo gisubizo. Yego, ariko rero narabiyamye, niba ari njye ubabikiye amafaranga ndari ngombwa munjyane ngicugutu, urukumva? Mutuze rero, kandi amafaranga kuba ari njye uyafite ngomba kuyabaha cyangwa sinyabahe. Ariko abaturage ubundi ubufaranga bungana kuri bwo muri kwirirwa muri daje sawa. N'ubundi njyewe narababwiye bajye baruhuka byateguye amazi asinda. Ariko akagabo k'ibiro 8 niko kadukereje bigeza. Umva, njyewe mureke kwitapagura ibintu byinshi. Ariko icara hano, icara igihe twagutega, icara. Umva. Ubwo icara mu muntu agwa no mu muntu. Umva mbabwire, umva mbabwire, sibyo? Bo amafaranga yanyu Niyo yarahari. ufite turayiguha. Ubu ngubu turisanga hapi? Kurasa. Ubu ngubu turisanga hapi abasaza? Isano ryari? Isano ryari? Ubu turisanga hapi? Saa 6. Twavuganye Ubu saa turi ryari? ngapi? Bo, Ikihende mureke kora. mbabwire sibyo? Wakotoro yangahe? Icara hano, vuga wicaye. Icara hano tuvugane. Icara hariya. Nahaguruke yicare hano neza. Umva, reka mbabwire. Haguruka. Reka mbabwire. Makotoro yangahe? Haguruka wicare hano usubiremo neza. Ubwo se yo mfite yarimora. Ayiwe we. Tarimo nawe twaguhaye se? Ubwo wasanga mwaragiyemo amadeni menshi mu muvunyi. Amadeni se nta muntu wigeze ufata ideni. Tewe. Njye nasize mbwiye umugore ko ndamuzanira terura kibongi. Ubwo se abana banjye usize ntabwo baramusiza Ari ibyo. Agiye Ari gupfa ibyo umuntu. nanjye mvuye mu rugo. Njyewe umugabo wanjye nari namubwiye ko nta n'amafaranga none ari he? Kingo nawe wamubwiye gutyo, dore njye nziga niyogoshesha ordinaire kandi nawe mfite umusatsi ugeze nk'iriya kubera ubushomeri, warangiza ukavuga umugabo wawe. Utambwira ngo ndarandere ku nyama, urukumva mugabo twubahane. Uwanjye se urabona adatangiye no kumpamagara kubera kuba ari Hey. mvanya. Arapfa umuntu ahangaha. Umva njyewe reka mbabwire. Kubera kubika amafaranga yanyu nariyemeje nganya ndarya ibijumba n'ibishyimbo gusa nkanaburara. None se Ariko wari amafaranga kuyarya? yanyu arahari. Ari he rero? Sa yacu twaguhaga. Ari he? Eh. Niyo Sa yacu twaguhaga. Mutuze Uyu yarahari. munsi ngomba gucyura ifite yanjye rusaza, urukumva. Mutuze yarahari. Naho kuramo iyo kotsa, Mureke urukumva. mbabwire, mureke mbabwire. Tubwire ikizi. Muracyura make. Ayandi yo uyu munsi ni uwo gukotorora. Duhaye ufite dutahe n'ubundi twiriwe dore iri zuba rirareze. Ntacyo bitwaye, cyo pfa n'amafaranga. Uyu munsi ntabwo narandere ku nyama we kuntu nzi kumbuye waraye. Hapfa n'umuntu. Uyu munsi ni uwo gukotorora ntabwo ari uwo gushyura amafaranga. Tufite gukiramo Eh. makeya none y'abakontoro yari he? Njye nakubwiye. Icara hano. Ikibazo nda Ahantu ho yashiriye. Run. Aho agasaza we. Sagiye mwanitse amenyo aho ariko kaburetse ubutazatubona.